Rwanda nziza gihugu cyanjye cyiza Imana yanyihereye akira umurage mwiza Imana iguhaye Rabagirana Rwanda turagukunda Haleluya Banyarwanda Banyarwanda kazi muhaguruke turambura amaboko dushimira Imana yaduhaye igihugu cyiza Haleluya Rabagirana Rwanda kuko umuco wawuje Rabagirana wizihirwe umurage wawe Rabagirana Rwanda kuko umuco wawuje amahoro y'Imana nawe muri mwebwe mwese Banyarwanda, Banyarwanda kazi mwumva ururimi rw'Ikinyarwanda aho muri hose ku isi nubwo ndetse twifuza ko tuzashyira mu biganiro no muri bitandukanye kuko nabyo birakwiriye reka rero tubasuhuze n'ubundi n'ubundi rero ni ya programme idasanzwe yitwa Abanyarwanda Mission tubagezaho imigambi y'Imana kuri iki gihugu ni programme Imana yaduhaye itubwira ngo Rwanda ni igihugu kidasanzwe mu myaka ibihumbi ishize kitazwi mu mateka kitazwi mu myemerere ariko Imana yavuze ko ishaka kuduhishurira ibintu byinshi cyane reality z'ukuri ku Rwanda kuko mu by'ukuri nabonye ko kutamenya n'izi leta mu buzima busanzwe abantu bagenda bagonga ibikuta umuntu wari wese no mu rwego rwo rwose iyo atamenye neza uru Rwanda niki ngira ngo no mu mateka y'igihugu ubwo cyagiye twakwita ngo kibafonde abantu batagiye bamenya u Rwanda niki nawe wabonye ko bagenda bagongana nawe niba nabwo ngo kugongana n'ukuri kugongana na reality kugongana n'umwimere warwo ariko mu by'ukuri amateka y'u Rwanda arasobanutse cyane muri gahunda y'Imana umurongo w'Imana mu by'ukuri amateka arasobanutse cyane uru mu Rwanda ruri mu murage w'Imana utarufatiye aho ngaho ugashaka ku generaliza ngo ni cyugo nk'ibindi byose usanga ugonze urukuta kuko muri kino gihugu harimo harimo ubwiru bwinshi harimo amabanga menshi cyane harimo imigambi ikomeye cyane y'Uwiteka rero igomba guhishuka rero Imana iduhagurutse avuze ngo muri Abanyarwanda Rwanda Mission ni mu ishuri ibi bintu kuko natwe yabiduhishuriye yaduhishuye ibintu byinshi cyane byinshi rwose uko isi izagenda arushaho kubyumva izatangara cyane kandi ni ibintu bidasubira inyuma ni ibintu bidahinduka rero nsaba umuntu wese aho ari kugira ngo akore analyse abizirikane abitekerezeho rero hari ikiganiro part 1 cyangwa se igice cya mbere twarimo dusobanura igihugu cyande igihugu cya Yuda aravuga ngo igihugu cya Yuda ubushize ni umurongo twasomye tusubiremo Yesaya 19 umurongo wa 17 ku batari babisomye ngo igihugu cya Yuda kizahinduka icyo gutera Egiputa ubwoba uzakibwirwa wese azatinya kubw'imigambi Uwiteka Nyiringabo yagambiriye kuri Egiputa iyo tuvuze Yuda nagira ngo tubwire abantu ko ntibakahite bumva dore ko benshi bumva wa Yuda wagambaniye Yesu yawe kuvuga Yuda wa mbere Yuda umwana ukomeye Yuda waje guhabwa umunani mwiza cyane n'Uwiteka biciye muri se Yakobo ubwo Yakobo yagendaga atanga umurage ku bana ariko nawe yabikoze ashoye n'umwuka wera hari ubuhanuzi rero bukomeye yahaye ku Yuda umwana we ubwo buhanuzi yavuze ko ikintu gikomeye nuko inkoni y'ubutware leadership ubutware ubuyobozi bw'isi ndetse n'ijuru nimvuga bw'isi nuko mu by'ukuri abayoboye Isirayeli murabizi mu by'ukuri wa Dawidi wa mbere umwami wemewe mu by'ukuri wemewe gushyiraho n'Imana mu buryo bukomeye muzi ko yari nde yari uwo kwa mu gisekuru cyo kwa Yuda
birakomeza bikomeza na Salomo gutyo rero muri we muziko niho hakomotse nande umwami wa Yesu Kristo muziko Yesu niwe ni muziko wo kwande okwa okwa Dawidi mu gishitsi cyo kwande cyo kwa Yuda muri kumva Yesu Yesu Mesiya ubu niwe mwami mwami w'umwuka niwe Imana yashinje kujya gute kuvukira rero no mu buryo bw'umubiri ntabwo leadership ya Yuda ari ikintu cyoroshye irakomeye cyane mu isi ntabwo Yuda ari umuntu woroshye mu isi rero kuba uyu nguyu Yuda byarangiye agize igihugu igihugu akakigira muri Egiputa ni ibintu bikomeye nibyo twahoze tuvuga ngira ngo ubushize turi gusobanura uburyo abanyarwanda bagiye batura muri kino gihugu ngira ngo byo mu byukuri ni amateka maremare cyane muri cya gitabo cy'Imana y'ikuri n'Imana y'iki gihe nasobanuye ibintu byinshi cyane ndetse n'andi mareferanse y'abashakashatsi harimo n'abaprofeseri bakomeye mu isi ndi kuvuga amateka y'igihe n'ubundi y'abanyarwanda uburyo batuwe kuko nibyo njya mvuga benshi cyane bafite amateka y'ejo bundi rwose kubwo uwitwa ngo Gihanga ngo ni bwo Rwanda ngo ni wahanze Rwanda oya hariya rwose ni ugutakara no gutakara ntabwo wakwakira umwimerere w'ukuri icyo ndi kuvuga rero bavandimwe nuko iyo bisobanutse neza tubona ko aba inzu ya Yuda muri 587 inzu ya Yuda ireya yayituye mu bwami bw'amajyepfo kuko nyuma yo kwigabanya kwa Isirayeli abantu barabizi ubwo Salomo yakoraga yarunguraga abagore benshi ibintu byarivanze serishikamo kabiri hari ubwami bw'amajyaruguru n'ubwami bw'amajyepfo bw'amajyaruguru muziko bwari bugizwe n'imiryango 10 ubwami bw'amajyepfo rero bwari bugizwe n'umuryango wa Yuda n'uwande n'uwa Benyamini sibyo n'uwa Benjamin sasa rero ariko bakitwa ko inzu yande inzu ya Yuda sasa rero muziko ku bwa Nebukadineza nk'uko twabivuze bagize gute ubwo Nebukadineza yasenyaga Yerusalemu abenshi cyane twabibonye ko twabibonye mu bami bushize abami abatware ingabo inzego zitandukanye bageze gute barasuhutse barahunga bageze gute nibo baje nahangaha bazi nahangaha reka tubabwire nibo bazanye ikirango cy'isanduku y'isezerano ubundi isanduku y'isezerano mu byukuri ahantu yashyizwe mu byukuri ntabwo hazwi neza ubwo yahasenyaga bamwe baba ngo yemera ngo yarayihishe abandi muzi uburyo isanduku y'isezerano ivuga kweripe ivuga mu buryo butandukanye abakora ubushakashatsi hari abavuga ngo ihishe Roma ahandi bavuga ngo iri muri Amerika ahandi bavuga ngo iri hehe ahantu hatandukanye hari umushakashatsi umugeze kuyishaka witwa Parfit ngira ngo gutyo nawe yaje kuyishakashaka akora urugendo rurerure ndetse ngo yaje kujyana no kuri iriya baremba bafite abaremba bariya muri Afurika y'Amajyepfo no muri za Zimbabwe hariya murabaza abaremba n'abisirayeli niyo ngo abantu ngo baraho ngaho banze no kurongorana n'andi mahanga bakifite ngo kohene ni groupe sange y'abayahudi ngo batigeze bivanga n'abandi bandi rero abaremba murabazi abaremba n'abisirayeli bari muri Afurika bo birazwi no mu mateka yose abaremba nabo rero ubundi ngo bafashe ngo yasanduku nabo ngo barayihisha none ngo bafite indi berekana ku karubanda bita ingoma nimba ari wongera indi jambo ariko ngo ni ingoma ingoma urumva niyo sanduku y'isezerano bavuga ariko rero mu Rwanda aho rero sasa rero abaje nabo kuko ubundi ingoma ryari iki ingoma ubundi cyari kimenyetso sibyo cy'isezerano hagati y'Imana n'iki n'Abisirayeli ingoma rero ingoma ubundi yarutaga n'umwami ingoma yafatwaga nk'Imana hagati mu bantu ingoma hagati y'Abisirayeli ingoma ifite agaciro karuta na k'umwami ingoma muri make ingoma cyakiri gikomeye cyane tuzasobanura ingoma umunsi umwe isanduku mbari isanduku ku isanduku muziko yarimo ya nkoni yaroni yarimo amategeko 10 yarimo igihango gikomeye cyane muziko icyo gihe abisaye baga bifite baratsindagiye cyose bayibuze baga bakubiswe kandi muziko hari igihe kimwe ngo abafilisitiya bigeze kuyiba barayitwara muza akaga nabo bahuye nabo ingoma muziko cya kintu gikomeye cyane cyari icyubaro cy'ingoma cy'isanduku
cyari cyo gikomeye cyane rero bazi nahangaha banze kuza imbokoboko banze kuza nta mana bafite banze kuza bari vide bakoze iki babaje isanduku nabo sibyo rero bari baje niyo yiswe ingoma bageze nahangaha kuko iyo ngoma niyo yarishinzwe cyangwa se twavuga ngo niyo yagenye uko bagiye kubaho babanye n'Imana niyo yiswe ingoma ngabe mu baremba naho ni ingoma inahangaha ni ingoma ngabe mu rundi rurimi rwiriya niyo sanduku y'isezerano ya Mose ingoma ngabe ndurenda hangaha abanyamateka murahari nimubaze ngo ingoma ngabe ikomoka hehe ingoma ngabe ya yindi abame bajye bima abame bose kugeza igihe gize gute kugeza igihe yaje kwegurirwa Kristo kuko burya niyo mutara wa gatatu udahigwa finally yaje kwegurira nde Yesu Kristo icyo turi kuvuga ni ibintu bikomeye cyane rero icyo ndi kuvuga nuko icyo gihe baza muri 547 imbere Yesu Kristo niho baza iki yangoma ngabe yangoma ngabe hari abandi bantu rero abo ni b'Abayahudi hari abandi rero Bayuda ndi kuvuga ni bene Salomo bo ni bene Menelike baje kuza batutse muri Ethiopia abantu banyumve ngo ni bimwe byantu bajye bavuga ngo byabandira sinzi abajye bavangavanga mu magambo bitewe n'ubusobanuro bubi n'amateka mabi ari abamugesera bagiye baza nangwa Ethiopia ngo n'abatutsi baturutse abo ndi kuvuga si abatutsi ko abo ngo baje n'ahangaha byo n'ubundi bwami bari basanze hano bw'abatuti baje mbere nk'uko nagiye mbisobanura icyo ndi kuvuga rero bariya bene Menelike bene Salomo nabo baje gutuye n'ahangaha nyuma aribo bari bafite ishyaka bakiriya bitwaga baguraginya ariwo bitwa banyiginya nabo ni bene kwande nabo mu nzu yo kwa Yuda nk'uko twakuze kwivuga cyane sasa rero abo bose bageze ahangaha reka nsome hari umugabo umwe wanditse ibibaranga hari igitabo cyitwa ngo Primosaic Hebrews cyitwa Le Congo de Majesté cyangwa mu Faransa yavuze ko abanyarwanda ari abantu bafitanye isano n'abaheburayo ya mbere ya Mose bitwa ngo Primosaic Hebrews wumve yakoze comparison z'abayahudi batuye ahangaha sibyo akora comparison ari kugereranya abayahudi batuye hano n'abaki nabiri yavuze ngo bose bahuriye ngo kutarya ibiryo bibuzanijwe n'amategeko ya Musa uri kumva niko bigenda no mu Rwanda kutagira imana zibuzanijwe mu biti no mu Rwanda burya niwo muco wabo urumva n'umushakashatsi wakoze ibyo ngibyo genda kuvuga uburyo abantu batuye hano ko igihugu n'abantu abatuye hano n'abayahudi sibyo n'abayahudi genda kuvuga ibyo bagiye bahuriyeho uko nkomeza mbisobanura ngo kugira umunsi umwe wo kuruhuka mu cyumweru kwita abana amazina ku munsi wa munani uwo ni umwihariko gusa w'abayahudi bahariya n'abahangaha n'abanyarwanda bonyine muri kumva n'ikintu gikomeye cyane mwese muzi ko abanyarwanda twita amazina abana bacu ku munsi wa munani n'abari abayahudi bahariya nitwe twenyine tubikora gusa ku isi kutarya inyama unywa n'amata ndibuka nanjye niko twakuze kunywa amata ukarya n'inyama cyari kizira n'iwacu baba ngo byicinka ubu ngubu si wenda se sinzi wenda se nk'abari mu mujyi ntibabizi ariko niko byari bimeze kubaha inka n'amata sibyo gukomera ku busugi bw'abakobwa kiriya gihe twaragenda murabizi mu bayisirayeli bagutiraga mu bigapfa no mu Rwanda muzi ko habagaho ibintu byo kubohera abazi ikinamico y'uwitwa ngo Uwera mwumva ukuntu ngo bagiye kumwohera kuko neza bahuje iyo mico gucikura umuvandimwe usize umupfakazi ni ibintu byariho mu muco nyarwanda reka mbabwire n'ibindi byinshi cyane cyo ndi kuvuga rero urumva nk'uyu mu Faransa wanditse igitabo cyitwa Rwanda Le Congo de Majesté nicyo gitabo yavuze ngo ibyo abanyarwanda bahuriyeho n'abaki n'abayahudi uri kumva rero uyu munsi bari hano ikindi nababwira ni iki rero wese tuzakomeza tubivuga n'ubutaha ururimi bavugaga uyu munsi rusigaye hano honyine gusa sibyo aricyo cya gisumero cya kera twabyerekanye mu ki twarabyerekanye mu nkoranya amagambo yihe igisumeriya twarabyeye tubyerekana yuko amagambo nka za gasani rugira umuntu za kigali hari amagambo menshi cyane twagiye twerekana rwa rurimi cyagiheburayo ngira ngo bibiliya bivuga
muri Yesaya nanone muri Yesaya 19 umurongo wa 18 abango uwo munsi mu gihugu cya Egiputa hazamo imidugudu itanu ivuga urunyaka nani izindi bibaza ngo bivuga ngo uruheburayi irahira uwiteka nyiringabo umwe uzitwa umudugudu wo kurimbuka hano barabyishe umudugudu wo kurimbuka sinzi ukuntu bakoze iherere muzindi bibaza zose z'icyo gihe ngo ni umudugudu wihe umudugudu ngo w'izuba City of Sun niko bavuga City of Sun niko bavuga rero imidugudu itanu bavuga iri muri Egiputa hagati nawe byumve ni ibihugu ngo bitanu nakunze kubisobanura ari ibyo bihe ni Rwanda Congo Tanzania Burundi na Uganda sibyo ibihugu bitanu bivuga iki bya bihugu umva bihuriye ho iki bihuriye ho urimi rw'iki rw'Ikinyarwanda ni aricyo giheburayo hari fact nyinshi cyane tuzagenda twerekana bibiliya yibanda kuri icyo gihugu giteye ubwoba ngo kiri guhishuka kizagira ngo gitere ubwoba gihindishe umushyitsi ngo Egiputa ari Afurika n'isi yose kuko imigambi y'Uwiteka igiye guhishuka mu gihugu cya Yuda gifite ururimi rw'umwimerere ururimi rw'umwimerere rw'igisumeri narwo rurimi Adamu yavugaga ntabwo ibi bintu ari ibintu bisanzwe ni ibintu bigiye bishemo ibintu biremere cyane rero iki gihugu cya Yuda ariyo Edeni ariyo ngobyi y'Uwiteka aricyo gihugu kiri mansiyone gishigira muri Bibiliya bavandimwe kuki kiri guhishuka tuzababwira erega n'impamvu yabyo hano inyuma hari byinshi cyane ari impamvu y'Imana ikigena ikunze kuza nimumva bari abahanuzi ba Satani bavuga ngo u Rwanda rurarimbutse intambara y'iki n'ibiki uramuka w'Imana iki gihe ushaka kurimbura u Rwanda wagiye uherakira mu ndagu za kera kaza bikinjira mu madini ntibazi habari bya byose ni by'Imana iki gihe ariko ndagiye ngumabwire ngo umwuka wera w'ukuri yaraje ari guhishura ukuri kose ubu n'ubutaka bukomeye cyane kandi marayika w'Uwiteka ahagaze kuri u Rwanda dayimoni ntazongera kurusubiza mu kaga nta ntambara izongera kuba muri iki gihugu igihe cyageze u Rwanda rugiye kwinjira mu masezerano yarwo marayika w'Uwiteka ahagaze ku Rwanda n'abantu bose bari mu murongo w'ukuri uzaca kushoto nk'uko tubivuga ni akazi kiwe bavandimwe n'iby'umwuka we yabatubwiye kandi aduha ibimenyetso abantu bose bashaka kugira ngo baprosperinge bagubwe neza mwumve iki kiganiro abajyana Rwanda Mission umenye muri bande no kwita ukutari nge numva abantu bajya impaka n'abapfumu nta gupfumu bwemewe mu kino gihugu nta gupfumu bwemewe buriya tuzabereka n'ibibazo byagiye kuri u Rwanda ni rya sezerano ni yandahirimo navuga ati ntimugasenga izindi mana ariko Satani yaraje aduha izindi mana yita imana y'u Rwanda turamusenga arangije aradukubita aratwica aratugira impfubyi atugira iki ariko time yageze imigambi y'Uwiteka igiye guhishuka igihe cy'Uwiteka cyageze nk'uko yari yatubwiye ibintu byinshi cyane abashaka bajye baza tubibabwire tubasobanurire ariko n'abazakomeza kukiganira abagenda Rwanda Mission muzabyumva niyo mpamvu twifuza ko iki kiganiro cy'abagenda Rwanda Mission kizakigera kizakinyura no kuri mateleviziyo kikagira ahantu henshi cyane mu Rwanda iyo yuzuye ubwiza buzira inenge Imana iraje maze ivugeruye Imana irabagiraniye mu Rwanda iyo yuzuye ubwiza buzira inenge Imana iraje maze ivugeruye iti rabagirana Rwanda Nabagirana Rwanda kuko umuco wawuje Nabagirana wizihirwe mu murage wawe Nabagirana Rwanda kuko umuco wawuje Nabagirana wizihirwe mu murage wawe Nabagirana Nabagirana Rwanda kuko umuco wawe uje Rwanda nziza Nabagirana wizihirwe mu murage wawe Nabagirana
Rwanda we